Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe amategeko ageze kuri 6 yo kubaho neza buri muntu wese agomba kumenya, kubera yuko muri buno buzima hari abantu baba batunze amafaranga menshi cyangwa se n'ubundi butunzi, ariko bakabiburiramo amahoro, umunezero ndetse n'imibanire myiza muri sosiyete. Ubane nanjye rero muri iki kiganiro kugira ngo ubashe gusobanukirwa ayo mategeko, niba utajya kuyubahiriza utangire uyashyire mu bikorwa bigufashe guhindura ubuzima. Ngiye kugutegura nkanakugezaho nitwa Ernest. Iki kiganiro nubona kikugira akamaro ukore subscribe, ube wanatanga na like. Itegeko rya mbere ryo kubaho neza: menya ko utagomba gushimisha buri wese. Hari abantu benshi batakaza umwanya wabo bagerageza gukora ibintu kugira ngo bashimishe buri muntu uwo ari we wese ubakikije. Ugasanga umuntu abaye akora nk'iby'umuryango we ushaka, inshuti ze, kandi watishimiye ibyo ari gukora umuryango we cyangwa se inshuti ze bifuza. Aha niho ushobora gukora akazi ko gucuruza ariko utagakunze. Wenda warakajyanywemo n'umuryango wawe kandi wumva ko ikintu wari gukora kikagushimisha ari ukwigisha. Nanone ushobora kuba wumva ko ugomba kujya ufasha buri muntu uwo ari we wese mu bibazo bye, ugamije gushimisha buri wese no kugira ngo bakwemere, rimwe na rimwe wowe ukaniyibagirwa. Gufasha ni byiza no kwerekana yuko witaye ku bantu, ariko bigomba kugira umupaka. Ntago abo ufashije bose bubakiwe n'izo wabagiriye, ahubwo wumva ko buri gihe waba igisubizo cy'ibibazo byabo, noneho na cya gihe waba utabikoze ntibibuke n'ibindi byinshi wagiye ubafasha mbere. Ugomba kumva ko guhora ushaka gushimisha abantu bose, gukora ibiri mu byifuzo byabo, cyangwa se guhora wumva ko ugomba kubafasha igihe cyose babishakiye, bishobora gutuma wibagirwa ubwawe. Ntiwite no kubigushimisha ndetse n'amahoro yawe, hato na hato n'intego zawe wari ufite nazo zikaburizwamo. Ubahiriza rero iri tegeko, ukora ibiri mu byifuzo byawe bituma wishima kandi ukabaho neza, aho kugendera ku byifuzo by'abandi ugamije kubashimisha. Itegeko rya kabiri ryo kubaho neza muri sosiyete ni ukumenya kuvuga oya. Abantu benshi bagorwa no kubwira abandi ko batemeye ikintu runaka babasaba, gishobora no kugira ingaruka mbi ku buzima bwabo kubera gutinya kubabaza cyangwa se kubatakaza nk'inshuti. Ariko kuvuga oya ku bintu uri gusaba ubona ko bishobora kugira ingaruka ku buzima bwawe zitari nziza cyangwa no ku mibereho yawe, ntabwo bisobanuye ko uri mubi cyangwa se utubashye abo bantu, ahubwo ni nk'ihame rituma abantu badatindiriza iterambere ryawe n'imibereho yawe myiza. Urugero, niba inshuti zawe zihora zigushishikariza ko mujyana kwiba kandi ubona ko bishobora kubakururira gufatwa bigatuma unafungwa, ugomba kugira ubutwari bwo kuvuga uti oya, sinshaka kubikora. Aha rero ugomba kumva ko kuvuga oya ku bintu bitari byiza ari ukuvuga yego ku buzima bwawe bw'ejo hazaza. Itegeko rya gatatu ryo kubaho neza muri sosiyete: irinde kugereranya ubuzima bwawe n'ubw'abandi. Usanga abantu benshi bakora ikosa ryo guhora bagereranya ubuzima bwabo n'ubw'abandi, bareba ibyo abandi bagezeho, amafaranga, ibintu batunze cyangwa uko babayeho, bagatangira kumva ko basigaye inyuma, bityo bakumva ko batishimiye uko bameze. Ariko ukuri ni uko buri muntu wese afite urugendo rwe. Hari ibyo ushobora kubona ku muntu afite, ariko ntumenye ko ibibazo yanyuzemo, imbaraga yakoresheje cyangwa igihe yatakaje kugira ngo agere kuri ibyo bintu, ibyo byose bitari byoroshye. Ikindi kinababaje kurushaho ni uko usanga hari abantu bagaragaza ubuzima butari ubwabo, cyane cyane kuri interineti cyangwa se kuri social media. Abandi babona ubwo buzima bagenzi babo bari kubamo, bigatuma bumva ko bagomba kuba nkabo, bikaba byanabavana no mu murongo w'ibyo bari bari kwitaho, kandi bibafitiye akamaro ngo bagiye kwigana bagenzi babo ubuzima nakwita ko ari ubw'ikinyoma bagenzi babo bari kubona bari kubamo babirebeye kuri social media. Ibi rero niba nawe ukurikiye kino kiganiro ubikora, menya yuko kugereranya ubuzima bwawe n'ubw'abandi bishobora kugutera ishyari, kwiheba no kudaha agaciro ibyo wagezeho. Niba ushaka kubaho neza wishimye, reka kwigereranya n'abandi. Nagira ngo wumve ko nta wundi muntu uhanganye nawe usibye wowe ubwawe ku giti cyawe. Ugomba gusobanukirwa rino tegeko kandi ukanaryubahiriza. Itegeko rya kane ryo kubaho neza muri sosiyete: ugomba kugenzura amagambo yawe. Amagambo tuvuga buri munsi agira uruhare mu buryo tubana hagati yacu. Hari amagambo ushobora kubwira umuntu akamwongerera akanyabugabo cyangwa akamushimisha. Hari n'andi ushobora kubwira umuntu akamukomeretsa, bikaba byanateza amakimbirane hagati yawe n'uwo ubw'ayo magambo. Niyo mpamvu niba ushaka kubaho neza no kubana n'abandi muri sosiyete, ugomba no kugenzura amagambo yawe mbere yo kuyasohora. Ibi bigakunda no kubaho na cya gihe umuntu aba arakaye, akumva ko ubwo burakari umuyobora, akaba yabwira umuntu amagambo atuma yiyumva nabi. Aha rero menya ko niba urakaye cyangwa ugize n'andi marangamutima, itondere ibyo uvuga kuko bishobora kugukurura ibibazo bikomeye utari witeze. Nanone niba ushaka kubaho neza, ugomba kwirinda kuvuga ibyo ubonye byose, ukirinda gusebanya, ukirinda no gukwirakwiza amakuru utazi neza.
Itegeko rya gatanu ryo kubaho neza muri sosiyete, ugomba kwakira amakosa yawe no kuyasabira imbabazi. Muri ubu buzima hari abantu bakora amakosa ariko ntibashake kuyasabira imbabazi no kuyakosora. Rimwe na rimwe bagashaka no kutemera amakosa yabo. Ariko hano hari icyo ugomba kumenya: nta muntu ubaho udakora amakosa, ahubwo uburyo buri wese ayitwaramo nibwo butandukanye. Aha ni hahandi nko mu kazi umukozi ahora akora amakosa buri gihe, ariko bagenzi be cyangwa umukoresha bagerageza kumwereka amakosa ye akayahakana cyangwa se ntashake kuyabona, ahubwo akaba yashaka n'undi yagirikaho ayo makosa nko mu bo bakorana, cyangwa se agashaka n'urundi rwitwazo rutuma ayo makosa abaho. Ibyo rero bishobora kuzana ingaruka zitari nziza, kuko no kutabanza kubona amakosa wakoze bituma ukomeza gukora amakosa menshi. Ikindi bikaba byatuma utakaza n'akazi cyangwa se n'andi mahirwe, bikaba byatuma n'abantu batangira kukwanga cyangwa se kukwinubira. Icyo ugomba kumenya ni uko iyo wemeye amakosa yawe bituma ubasha kuyasabira imbabazi no kuyigiramo, akagusigira isomo rikomeye, bityo bigatuma ubana neza n'abantu muri sosiyete. Itegeko rya gatandatu ryo kubaho neza muri sosiyete, ari naryo twasurizaho muri kino kiganiro: hitamo neza abantu ugendana nabo. Nubwo buri muntu wese afite uburenganzira bwo guhitamo abantu agomba kubana nabo cyangwa se kugendana nabo, abo bantu buri wese amarana igihe nabo nibo bashobora kugira ingaruka nziza cyangwa se ingaruka mbi kuri buri wese. Ushobora kuba ufite nk'abantu ufata nk'inshuti zawe, abo bantu akaba ari inshuti nziza nakwita nk'inshuti mizi, babandi batuma wiyumva neza kurushaho, bagutera imbaraga, bakugira inama nziza, bakanagufasha no gutera imbere. Abo nibo batuma ubaho neza. Ariko hari n'abandi bashobora gutuma wiyumva nabi, muhuzwa no kwidagadura gusa cyangwa se mu ngeso mbi, batagufasha no gutera imbere, ahubwo rimwe na rimwe ugasanga ni nabo kukuriraho wenda n'utwo ufite. Ibi bigatuma uhora mu bibazo byo guhangayika n'izindi ngaruka zitari nziza ku buzima bwawe. Iri tegeko rero rirakumvisha ko niba ushaka kubaho neza wishimye, irinde guhitamo kugendana n'abantu bagusenya, babandi batuma usuhererwa, ahubwo wihuze n'abagufasha gutera imbere cyangwa se bagufasha kwiyumva neza. Naha dusoreza kino kiganiro. Niba wagikunze, kora subscribe, utange like, unasharinge, utange n'igitekerezo cyawe muri comment ku itegeko wumva ryakunyuze. Tubonane mu bindi biganiro.